Ndabona bitavamo. Bitsimba rero nzabibona biri ku muhanda byagenda bambaye ubusa barangije gahunda. Oya sha Sante, ahubwo mfasha. Oya ntabyo gufasha. Shaka ukuntu bimfasha mwe. Yes, salam. Mura. Meze bite? Amakuru yanyu. Ni salam. Nagenda se? Ndakubonye kabisa. Nimana ngize pe. Wanshakaga se? Nagushaka cyane. Ya nama wangiriye nta kintu cyari cyagenda. Kanyombya? Murarimo aritabate. Kanyombya? Asari he? Kanyombya? Ye. Vaya hano, vaya hano. Se wabaye. Igihe umuntu aba yaguhamagariye ntabwo wawumva. Jya witaba neza, bite byawe? Mwifashe neza. Tutabyifata se. Kajye kakura. Abwo se ubwo. Ubundi bite byawe? Uri gusoma nkunye kurumana ntabwo uri kubasoma, basoma gutya ngo mwifashe neza. Tutabyifata se. Kajye kakura. Abwo se ubwo. Ubundi bite byawe? Uri gusoma nkunye kurumana ntabwo uri kubasoma, basoma gutya ngo Umurasi umusoma umuyaga. Ariko soma turebe. Ngaho soma turebe. Umurasi umuyaga. Neza bimurye. Umurasi umuyaga. Ariko ushaka ngo bikuri. Ndumva mfite isoni. Tumuka tuba imbere twite. Oya. Tumuka. Mutuba akantu ko kunywa twinywera. Genda kuzana skoro twe tunywa. Ihute. Kwa Bendera. Kwa Bendera. Amafaranga. Genda waranzira ahita guhereza. Tumuka genda. Oya reka nyamuzanire, kamuzanira amafaranga. Wagira kikagenda. Yitume yanzanire rwose. Umva kabisa. Umuntu yituma amafaranga. Ase kanyubu kuko uri kuntuka koko. Ose nzakwirukane kandi umuntu myinzoga namwe mwantumye amafaranga namwe. Reka nkuzanire amafaranga. Ariko kanya amakuru ya. Kugira ngo ngarukane umugore wanjye musubirane. Nose ndabigenzane pe. Na n'ubu ndagutegereje. Ubaye heso. Ubu nditunze meze nabi ariko urumva ko aho ndi ntegereje umugore kugira ngo tubake dukomeze. Ukuvuga urararaguza nyine. Ndaho meze nabi. Nta mugore nta buzima. Urashaka ngukorera umuti. Ni wowe ntegereje, ni wowe njyewe ufite nta wundi. Umutipe twamufashije wangu. Wewe nyitse urasuye iruhande. Umuntu mubi. Gute? Tangiye byo gusambana. Sambana ari gusambana nabi, ari gusambana. Bamusambanyije ugenda urebe kuburira ukuntu hatoshye. Asambanira mu rugo iwanjye. Umugabo witwa niba ari Sentire, ni Sentire. Asambanira mu rugo iwanjye. Umugabo wambaye ibikara yageze hano yitwa Santiago. Arabimbwiye nabwo ndazabikubwira kandi ibintu byose najya mbikubwira. Umva nta kintu njye yamburanye. None atangiye byo gusambana. Ariko uzajya ugenda buhoro kuko uyu mugore akarishya. Wari kuvuga ibiki ko mbonye uvuga ubuntu bw'ubuganga? Navugaga amafaranga. Akiragenda ari sikora ebyiri. Babuja uri umuntu mwiza. Ariko hari ubugambo numvisha wari kuvuga. Ubwo navuga ngo ngure ebyiri. Genda kanyama. Urashaka eshatu? Kanyama. Erega umugabo afite amafaranga, ni umukire. Yavuze na. Akira telefone. Kandi kanyama ubwambire kusenyana nakubo yakosheri ni byimwe. Oya ndabubakira neza. Ni byimwe murimo muvugana. Uretse kubimbaza wandambikubwira. Ese nde wisurakara bigenze gute? Sari igipimo cy'uburakari ufite ngo upimure ko ndakaye. Nibwo ibintu by'umunezero wizanyemo kurakara ngiye rwose uratuma mbabara. Buzuru ubipimishije iki? Ufite rakara mese se upimye ko ndakaye. Sizuseka none ndabona uhindura isura. Isura zihindutse gute? Ntabwo ari ngiye se ubu ndihindurije. Uzishinga ubwa kari agasaza kazagusenyera urugo. Akazi kawe. Ni amagambo mbwiye, ni amagambo. Arakubwiye ngenda ndimo nyumva. Nayo munekezo nigisha bya accountability zibikisha mu mutwe niyo mpamvu ubona. Reka mubwire ngiye Bendera. Nagukorera umuti ugasubiraho neza amahoro. Cana ahubwo mwereke. Cana kabisa. Uyu ni umugabo. Cana tugende petit tugende ujya kudufasha. Manywa nugende ku manywa barakubona. Wabona na wa mugabo. Tugiye kugenda. Ariko se ntibambona. Oya. Reka gukorera umuti uyu nguyu. Urashaka dukore umuti ngiye Bendera. Ngiye kuwukorera umuti. Kabisa. Mundega tumufashe wangu. Yigeze cyane turi mu munezero w'amafaranga. Nabyumva n'undi umunezero. Ariko period ya reconciliation yigeze hari ukuntu mbitekerezaho cyane. Ngaho rero byibagirwe uyu ni umunsi w'icyumweru nanjye ni umunsi mba nkubonye tuba tugomba kwishima. Mwisi byo gutekereza byo ku kazi wabaye wiritse. Ni kwa gukunda akazi nyine. Reka nkunda akazi cyane, nkunda akazi cyane. Tuzaga nejo ubundi by'akazi nikazarangira. Niyo mpamvu neze mbitekerezaho nta kindi. None se ko ngo utagira nasamba ntabwo uri umuntu mwiza nta kibazo. Sambana se ngiye nawe sambana ntabwo umpagije. Nyine ngo ntabwo ujye ubikora nta kibazo. Ubundi si ibyo bikuye he byo Ese ntabwo mbikubwiye. Ndavuze ngo ntabwo Ni ibiki muvuga databuja? Patro, ntabwo Kanyo nsanze jya uvuze ibintu by'ubugambo hano. Ni ukuri kw'Imana waba ureba. Mva mubwire nyine nkuko nahoze mbikubwira, ubu twagize iwanjye. Ubu nta muntu ntabwo yakubona mbwa ufite urwango arakubona. Ubu rero kikukora umutima ubona gusezeranyije mugize imbere y'umugore wawe utagaragara na kakagabo kubona inete katakubona. Umva none ngewe ndababaye cyane. Umva umuti warangiye. Oya, ibyo kubabara byarangiye. Ngiye gukorera umuti mugeze wawe mu rugo, ugeze n'umugore wawe. Tuzi icyo ushaka n'umugore. Ntacyo wakoze. Ibintu uvuze by'ubugambo bw'umugabo ngasanga yahinduye isura. Jewe n'ukuri kose jewe. Umenye ko aha ngaha ngiye nshatse nakwirukana. Urabizi neza. Ahubwo ibyo ambwiye ni ndabikubwira. Ahubwo akira akakaga agafunguzo. Bavuze ko amafaranga. Nta mafaranga ujyanye se? Wavuze amafaranga gute kandi uyajyanye? Hakundi ubundi ahubwo nangarurire. Humura ntabwo mubwira, ntacyo namubwiye. Ariko ndakubwira Kanyombya anafitemo ibintu byinshi. Ndakubwira ibyo yavuze neza, avuga amagambo meza databuje. Udapfundura. Agafunguzo. Mfite n'icyaka ngiye ntabwo gipfundura vuba, mfite icyaka. Nawe ntungore, ni ibintu bibi. Tuza. Ukeneye umugore? Usubire mu rugo iwawe. Ukeneye umugore nanjye nkeneye kukugeza iwawe. Mu muti wanatugejeje. Ndamwereke ngiye bendera. Fasha, hagarara. We nk'umuti sha. Yewe unjyane nta kibazo. Uwo ikibazo ngo nkeneye kugera iwanjye. We nk'umuti wowe tuza gusa. Kamwereke. Angura ariko ndakugeza iwawe sha. Ariko izi nzoga nazo ziri kujya wisazi wagira ngo uriya acuruza. Nese so utakoze isuku hano neza. Amazirantoki. So utakoze isuku hano neza. Mbese ndaje. Numvira nk'ibyo bintu ubuvuzi ubwo se bihuriye he n'ibyo tugiye ku. Ubu umuntu aba ari umwe undi afite afite atangiye kubivuga ngo ngabiri. Ka gafunguzo kari mu isanduka yawe. Neza reka ajye kugacana. Aracana se aracana. Isanduka yawe. Uracana. Ariko kumirika kari mu isanduka yawe. None se ukuryo ucana. Ariko ubundi ntabwo ugigira ubwenge bwagomba guca. Ngaho itambuka muri ubwenge bwawe barabute kurya waca nkana. Nzanye n'undi mwereke iyo ngiye gukorera umugabo wanjye. Tuza se. Tuza. Umuti niwo bavuze. Umuti n'uyu. Umuti n'uyu. Hambirira hasi ngo bataboneka. Ariko sinzabwira. Uragera ngo hambire munsi y'inkweto. Twaye munsi y'inkweto. Ndayatwara. Tumuri ikirenge. Reka natambuke na cari. Sinzi. Uriya ari ku nzira kubera ko ndi bukubwire. Hari ibyo uri bumbwire. Cyangwa ukundire. Aba aragira. Abizi se, bivuze utabyumva. Hari ibyo ari bumbwire wasanga ari byo mumuziranyeho ngiye ntanabizi. Ngiye se nziranye. Mugirana amabanga se. Ngiye se mvugana n'abakozi. Ntabwirwa. Yewe nasuzugutse uburyo najya kuvugana n'abakozi. Aha. Fundura izo nzoga ubundi. Muranaziranye da ngo ngo muraziranye cyane. Kamane ngufunga uri kumirikira iki ko ntabivuga nukomeza kumirika cyane ndabivuga. Ibiki se ibyo wambwiye nibiki reka mabuja arankunda kurusha uramirika buri gihe. Oyi imigozi ntabwo ayobora. Ni sawa ariko hambira aho ngaho. Nyunju umuti urakora byarangiye. We tuza mukanyira we imbere y'umugore wawe. Nyu nyangura mu bitugu. Tuza se ku muhanda twagiye. Ku muhanda. Ngora. Nyangura twagiye kamwereke sha. Naho mbere. Jya. Jya ngaho. Naho neza kumenya. Akira mabuja. Ariko n'ubundi mushobora kuba ariko hari ijambo wambwiye sinaryitaho kandi rikomeye. Hari ijambo wambwiye sinaryitaho kandi rikomeye. Ubundi wamenye gute ko ari mwiza mu buriri? Akira ifungure, si wabitangiye se? Wabimenye gute? Akira soma aho ucitse. Nabyo yarabikubwiye. Wabimenye gute ko ari mwiza mu buriri? Ntabwo nkurega akira. Uranze? Tereka hasi ndihereza. Nese ni wangu meze. None se ndabivuze. Wagiye ko kuceceka ukareka kumirika. Wowe rega uzikoraho, wijye umirika. Kanyo ndashaka kurya, mwihorere. Kurya? Yatuma ujye mu gikoni cyo guteka. Ariko ntukajya umirika. Yenda. Uzajya ufata buhoro, mfate neza nta. Yenda mbimbe. Buretse mwihorere. Nabimbwira. Ibintu bya n'uyu mukozi. Wenda uko? Ibintu bya n'uyu mukozi. Cyangwa byawe nawe. Cyangwa byawe nawe. Ibintu byawe n'uyu musaza. Ntabwo sanze hari utugambo muri kuvugana. Mwambona mugahita mumwigira ukuntu nawe ugahita wirakaza. Ntabwo nandakaye by'ukundi n'ibyo nari Mbwira ibintu yakubwiye noneho umenye amakuru y'ibyo bintu. Ashobora kuduteranya. Ariko nta ndumva hanashyushye. Ubu ubizi. Ndumva hashyushye ibyo ngibyo byihorere. Ntacyo. Cheers, reka twinywere tubyinane. None se reka tureke ibyo kari agasaza kameze nk'akatuzuye, gashobora no kuzaduteranya reka, kandi wibuke ko ariwe wakundangiye, burashobora no kuduteranya uriya musaza nawe nyatoroshye. Wowe nyibwira ibya kiriya kibanza rurimo kiriya cyo kwirebera. Yego koko. Kiriya kibanza rero bamaze kwemera amafaranga yanjye, ubu isaha n'isaha kizaba icyanjye. Burya zari miliyoni zingahe? Bari bambwiye ko ari miliyoni 15 bashaka. Chéri, kiriya kibanza tuzajya kukireba ryari buriya? Yewe, ikibanza se kuva nakibonye buriya nitereke, ari ejo twajyayo, ejo bundi rwose nta kibazo, kandi kimeze neza. Tukaza tuhubaka rero buriya twimuke hano. Icyo ni ikinumvishe. Ahubwo nanjye ndacyumvise. Icyo ni igiki numvise? Babimbwira. Bakubwira ibiki se? Ibyo Bakubwira gusambana kwawe. Bakubwira ibiki? Ahubwo njyewe amakuru ndayafite, namenye yuko ngo nyoko aroga. None dore dayimoni zitangiye kunsanga ahangaha. Herewe Santiago yarabimbwiye byose di ko nyoko ngo yagambiriye ngo kugira ngo munyice, ngo mutware ngo inzu yanjye, ngo na parcelle yanjye. Kumbe none dore batangiye kunyohereza abazimu hano. Buriya ubonye ari nk'igiki? Ubonye atari ikizimu? Musambana burya bino bintu utangiye kuzana mu nzu yawe. Vanamo ibya Santiago hano. Umva, ahubwo ubwo nari narabuze uko nzabikubwira, none ubwo batangiye kunyohereza abazimu, ejo ni ukuza kunyoherereza nyabingi zinyica, cyangwa bakohereza ibindi bintu bita niba ngo ni ibitega, ngo ni ibiki. Umva nkubwire. Wapfa uburozi bwawe kwa nyoko iriya Umva hirya. nkubwire. Ndarikoze, ndarikoze. Ibintu byo gusambana kwawe. Nimuryane mukaryana. Arewe, wari ko rero uzamurya wenyine n'ubundi wararyohewe, nanjye nararyohewe. Ibyo bityo bitangiye gumira mu nzu. Uri inka zikama. Toka, toka, toka. Umva, urugo rwawe rugumemo wenyine, ibi no gusa. Umva, njyewe ahubwo reka nkubwire. Umva mbere ko nkubwira nkubwire. Njyewe amakuru nari Umva nkubwire. Wewe. Ibintu byawe byo gusambana nari narabimenye, urumva? Itonde. Nari narabimenye. Sambana nande? Njyewe sambana Ejo nande? ntabwo babimbwiye. Barakubeshye, wakubeshye. Ntabwo babimbwiye ibintu byo gusambana. Ahubwo nta magambo menshi mfitanye nawe, mvira mu rugo, igendera usange nyoko n'uburozi bwanyu. Ashi. Genda, genda. Erega wakamejeje. None Wakamejeje. batangiye kunyereza za nyabingi hano, ejo bazohereza ibitega binyica. Wakamejeje. Umva. Umva, witonde. Maze kumenya ko usambana none urakamejeje, utangiye Genda kuzana gake. ibintu byinshi. Ubonye kiriya ari igiki? Ntabwo cyavuye iwanyu kwa nyoko. N'iby'iwanyu. Nyoko. N'iby'iwanyu. Oya, mvira mu rugo. Umva. Mvira mu rugo, mvira mu rugo, mvira mu rugo. Yegoye aha kubita, mukubite, mukubite kanyana mu isoko. Batangiye kunyereza za nyabingi hano, ejo bazohereza ibitega. Oya, kubita. Umva, witonde. Reka nze ngufashe ukabyarana. Ntabwo cyavuye iwanyu. Wararyohewe, nanjye nararyohewe sha. N'iby'iwanyu. Oya, mvira mu rugo, mvira mu rugo, mvira mu rugo, mvira mu rugo. Reka nze ahubwo nkwereke, reka nze nkwereke. Kanze nkwereke. Reka abagore, abagore nimwibonye. Jya kuvuna umuheto, muhereze, muhe. Amafuti yawe. Muhe akahambira.